Muraho, nizere ko mumeze neza. Uyu munsi tugiye kureba uburyo bategura akabenzi ku buryo bworoshye kandi bunaryoshye. Niba utarakora subscribe uyikore. Turaza gukenera ibiro 3 by'inyama y'akabenzi cyangwa nyine inyama y'ingurube, igitunguru, poivre 3, ibirungo bayita mixed spices, ushobora kuyibona mu ma supermarket, n'iyi cinnamon supermarket zose ushobora kuyibona, umunyu, magi, bay leaf nyine ni ikirungo ushobora byo kongera mu mpumuro, ariko utayifite wabyorera. Ufata iyo inyama ukayishyira mu safuriya, ukongeramo ikiyiko cy'umunyu, ukabireka ku iziko iminota 20. Nyuma y'iminota 20 wongera icya kirungo cy'icyatsi y'ibyatsi, ukabifundikira bigasha iminota 40. Nyuma y'iminota 40 nibwo wongera kuza ukareba ko ntabwo byafatanye, ukajya ukomeza kuvanga kugira nyine bidafatana hasi cyane. Ugakomeza kuvanga kugeza igihe ubona nyine amazi yakamyemo. Hano uri kubona inyama zitangiye gutanga amavuta, ubu ni ukomeza kuvanga, gukaraga nyine kugira bidafatana hasi bikanahindura ibara. Nyine uri kubona hano bitangiye guhindura ibara, bitangiye kuba shokora kuntu, ni ugukomeza ukavanga kugira bidafatana hasi. Nyuma y'iminota 40 wongeramo igitunguru wakase, ukongeramo na za poivre wakase, byose ukabivanga. Komeza kuvanga kugira bitafatana hasi. Ukomeza kubivanga byibura iminota 10 uri kubivanga kugira byose bimere neza. Tunguru na poivre zitangiye gusha, ushobora kongera bya birungo. Hano ndi gushiramo iriya mixed spices, ushobora gushiramo n'ibindi birungo, tungurusumu niba wifite. Hano ndi gushiramo magi, ukomeza kubivanga byose, ukabivanga neza kugira bidashirira hasi. Kibura iminota 20. Hano uri kubona ibitunguru byahiye n'ibirungo byose n'inyama. Ushobora kubikura ku iziko ukabyarura, ariko hari igihe usanga inyama zifite amavuta menshi, icyo gihe ugabanya amavuta ukongera ukabisubiza ku iziko ugakomeza gukaranga bisanzwe. Murakoze. Ushobora kubirisha amafiriti, umukeri, spaghetti, ubugari, biterwa n'ibyo ukunda. Ngaho muryoherwe, mukomeze mwirinde icyorezo cya covid. Bye. Ntimwibagirwe gukora subscribe, like and comment. Nawe utaha. Bye.